uramahoro yanjye, namenye kutandeka, nanjye sizakuvaho. Mana ndagushima niteka, uramahoro yanjye, namenye kutandeka, nanjye sinzakuvaho. Ni nziza, Imana ni nziza, haleluya, Imana ni nziza, Mana uri mwiza, uri mwiza, haleluya, she's my soul. Ungose imbere n'inyuma, ungose imbere n'inyuma, ungose imbere n'inyuma, ungose imbere n'inyuma, wishime iteka, uramahoro yanjye, nanjye nekutambeka, nanjye sizakuvaho. Wowe nshime iteka, uramahoro yanjye, namenye kutandeka, nanjye sinzakuva. Haleluya, Imana ishimwe, ndakuvaho. Haleluya, haleluya, Imana ishimwe. Imana ni nziza. Ukabyukana indirimbo nk'iyi, wowe nshime iteka, byuka ushimira Imana. Imana amahoro yacu, yishimire, yishimire Imana. Imana itatureka, yishimire. Imana nziza iduhaye kuramuka, yishimire. Haleluya, ni nziza, Imana ni nziza, haleluya, Imana ni nziza. Mana uri mwiza, uri mwiza uyu mwanya Mana, uri mwiza izi saha Mana, uri mwiza kubyukana indirimbo n'umunezero, uri mwiza ntiwatureka, uri mwiza ntiwatwibagirwa, uri mwiza ntiwaduteza abantu. Oya we, oya Yesu, ntabwo waduteza abantu, ntabwo waduteza abisi. Uri mwiza Mana, we ntiwatuvamo ngo uvuge ibyo twakubwiye. Haleluya, we ntiwaduhemukira. Uri mwiza Mana, uko wadukunze no kuva na kera, uduha na Yesu, yewe utari no kubona umuntu wiyemeza kuza kudupfira. Inama urayiteranya mu ijuru, haba inama, ugenda ubaza ubishoboye, Yesu arahaguruka, uramuduha. Haleluya, haleluya, haleluya. Iryo ni ishimwe rikomeye kuri mwiza. Icyo ni ikimenyetso simusiga, nta n'ikindi kizaboneka, ko Yesu yadupfiriye. Oh haleluya, ariko nuko wamuduhaye. Haleluya, haleluya. No kuvuga ngo yaduhaye Yesu, we waduhaye Yesu mwami, umukiza wacu, nta kintu watwima. Uri mwiza rero, ibyo biri mu bigaragaza ubwiza bwawe, ibyo biri muri bigaragaza ubuziranenge bwawe, ibyo biri muri bigaragaza urukundo rwawe rwishi, ibyo biri mu bigaragaza imbabazi utugirira umunsi ku munsi. Ushimwe mwami, ushimwe, uri mwiza. Igitoro turamutse tukubwira ngo uri mwiza Mana. Ushimwe ibyo wakoze, ushimwe aho ugejeje, ushimwe imirimo yawe, ushimwe. Haleluya, amen, amen. Reka dusome Petero wa mbere 5:6. Ngo yahantu tuzindukiye kugira ngo tuhasengeremo. Petero wa mbere 5:6. Nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Ndasubiramo, nuko mwicishe bugufi muri munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Imana yacu ni nziza,
mwicishe bugufi. Imana iradusaba guca bugufi. Imana iradusaba kwemera abo turi bo, twe kwishyira hejuru, kuko ibyo byo kwishyira hejuru bizana ubwibone. Twe kwizamura, Imana niyo izamura umuntu, mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Twe kwifata uko tutari, Uwiteka ajya ashyiraho umwifato ibintu akabisobanura cyane bikamenyekana ko ari Uwiteka wahaciye, ko ari amaboko y'Uwiteka yakoze, bikamenyekana hafi na kure. Haleluya. Umwami ahimbazwe. Ngo nuko mwicishe bugufi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana, munsi y'ukuboko kwa Yesu, munsi y'ukuboko kw'Imana yacu. Katwemerera Imana, twemere kuba munsi y'ukuboko kwe. Hari abantu Imana yahashyize barahivana. Hari amahirwe yagiye aboneka bakajya munsi y'ukuboko kw'Imana, ariko bakayivanamo. Imana idutabare. Ndasabye kugira ngo ducunge izamu, twicishe bugufi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana. Imana niyo ikomeye, duce bugufi. Ibintu by'ubwibone abantu babireke, ahubwo duhindukirire Imana, yo mucamanza y'ukuri, yikunda ko abantu baca bugufi, hanyuma azatwereka. Munsi y'ukuboko kwe harimo byose. Azatwereka uko byifashe, azatwereka icyo yaturindiye, azatwereka kwa guca bugufi kwacu, azatwereka inyungu zabyo, tuzabibonesha amaso. Haleluya. Munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana. Reka ubwire Imana uyu munsi ngo Mana, nciye bugufi, ndagira ngo unshyire munsi y'ukuboko kwawe gukomeye. Abariho undindira, ubwire Imana ngo abariho undindira, abariho tubana muri uku gusoza ukwezi, muri aya matariki asigaye ngo ukwezi gushire. Nuwite munsi y'ukuboko kwawe, nonsize ibyanjye byose, ubibwire Imana ngo kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Oh haleluya. Haleluya. Abari barisize hejuru, uyu ni umwanya mwiza wo kwihana. Bya bindi by'ubwibone bidafite umumaro, bivanisha umuntu mu gitabo cy'ubugingo kugira ngo akore ibyiza, agumemo, ashimwe, agumemo, ugasanga akoze iby'ubupfapfa, akaba ataye umurongo. Yesu adutabare. Yesu atugirire ubuntu ngo kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Imana idutabare. Abantu badaca bugufi, abibone, ngo Uwiteka arwanya abibone. Mu migani niko bavuga ngo Uwiteka arwanya abibone. Inkozi z'ibibi zibone Uwiteka ntakareka. Ntago ahangaha hajya, ntago Uwiteka byo bintu bibamo. Ariko ndagira ngo twongere twisuzume iki gitondo. Ese aho ngenda nca bugufi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana? Ese aho ibyo ndi gukora bikorera munsi y'ukuboko guciye bugufi? Naho munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana mbikora nciye bugufi, ngenda nciye bugufi? Imana iturengere, Imana idutabare. Guca bugufi, emera ukuri. Wishaka kwihanika mu bintu bidakunda. Mu gihe Uwiteka ataradutabara, twemere uko nguko aba yashimiye ko tubaho, twemere uko nguko aba yashimiye ko nuko nyine tubyakire. Ahubwo dukomeze gusenga, turindire ubutabazi buturutse ahera h'i Siyoni. Imana ntibeshya, izaza kandi ntizaceceka. Aho kugira ngo twishyire hejuru, dushake no kwizamura, ahubwo tureke Uwiteka adushyire hejuru. Uwiteka akuzamure, anzamure, kuko twemeye kuba munsi y'ukuboko kwe, kugira ngo abishyira hejuru, kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Hari igihe Uwiteka yateganije cyo gushyirwa hejuru, isaha yageze. Haleluya. Yesu shimwe. Igihe ni iki? Kugira ngo Imana yacu irebe aho waciye bugufi, Uwiteka yibuke, irebe Mwami, irebe mu mirimo yawe aho wayikoze uciye bugufi munsi y'ukuboko k'Uwiteka, ukayikiranuka muzi ko Uwiteka ahari. Aho hose Uwiteka yaje ngo arebe, kugira ngo ashyire hejuru uwo gushyirwa hejuru, ashyire hejuru imiryango, agire ibyo asize hejuru. Ibyari biri hasi bishyirwe hejuru, ibyari biri hasi bihinduke, bizamurwe hejuru mu izina rya Yesu. Ndagushimiye Mana,
izina ryawe ni ryiza, izina ryawe ni iry'icyubahiro, izina ryawe rikomeye, izina ryawe ni umunara muremure cyane abakiranutsi bahungiramo bakabona amahoro, bakabona gukomera, bakabona imbaraga zawe. Haleluya. Shimwa mwami, shimwa Kristo mwiza, shimwa umujyanama w'ukuri, shimwa kabaciye bugufi baba munsi y'ukuboko kwawe gukomeye, kukabarinda, kukabafata, kukabigiza imbere, kugakora ibikomeye n'ibyoroheje mu buzima bwabo. Mwami, turagushimiye kubw'ukuboko kwawe gukomeye mwami, ugenda uturindiramo, ugenda udushyiramo. Oh haleluya, tugenda twicishirizamo bugufi maze ukabana natwe. Shimwa ngo kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Hari igihe gikwiriye cy'Imana, hari igihe gikwiriye. Iki ni igihe cy'Uwiteka cyo gukora. Igihe gikwiriye cy'Uwiteka ni iki? N'ubu tukiriho, n'ubu tugihagaze. Imana ihimbazwe. Turagushimiye Mana, turagushimiye mukiza mwiza. Iki ari igihe cyo gukora kwawe, ariko urimo uragenda n'abaciye bugufi munsi y'ukuboko kwawe. Turasenze mwami kugira ngo dusubirane guca bugufi. Uyu munsi twongere twisuzume, twongere twitekerezeho. Yesu, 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 munsi y'ukuboko kwawe mwami gukomeye. Aho ngaho, aho haba ariho mbarizwa, hariho tubarizwa mwami. Kwicisha bugufi munsi y'ukuboko kwawe, aho ngaho haba ariho duhagarara, bariho tugutegerereza, bariho tukurindirira, haba ariho tugutumbira duhagaze mu izina rya Yesu, mu butware bwawe mwami. Haleluya. Ngo kugira ngo ibashyire hejuru mu gihe gikwiriye. Uwiteka urabizi, iki gihe cyo kugira ngo dushyirwe hejuru. Tubaye igihe kirekire mu buretwa, abandi babohoke bitewe n'icyo umuntu ari gushaka, mu mbaraga za Yesu, mu gukora kwa Yesu. Ndagushimiye mwami, niwamamare, nusingizwe papa. Yesu Kristo ushimwe, Yesu Kristo wubahwe, Yesu Kristo wamamare. Haleluya, haleluya, haleluya. Uyu munsi mwami, amazina yacu arindirwe munsi y'ukuboko kwawe, ibyacu birindirwe munsi y'ukuboko kwawe, ko twakumenye kandi twaduharana guca bugufi muri wowe. Turasenze ngo umuntu wese abari bakibona ibyaha by'ubwibone n'ibindi, byo byaha bivemo. Yesu ahabwe icyubahiro muri twe, Yesu ahabwe icyubahiro. Duce bugufi maze twibere munsi y'ukuboko kw'Imana, kuko kw'Imana gukomeye. Mwami turagushimiye. Imiryango yacu mwami ice bugufi kugira ngo ibe munsi y'ukuboko kwawe gukomeye. Urubyaro rwacu mwami bace bugufi kugira ngo babe munsi y'ukuboko kwawe gukomeye. Buri saha y'uyu munsi mwami ifatanyije no guca bugufi, kandi Yesu abantu bari muri mwami mu buntu bwo kuba munsi y'ukuboko kwawe gukomeye mwami. Uwiteka niwamamare kugira ngo dushyirwe hejuru mwami. Udushyire hejuru Yesu, utuzamura abari bari ku cyavu bashyire hejuru mwami. Yesu bari batamerewe neza, oh papa bashyire hejuru. Bari basuzuguwe, Yesu bashyire hejuru. Bari bihebye, Yesu bashyire hejuru. Bari bacitse imbaraga, Yesu bashyire hejuru. Ubw'icyubahiro cyawe mwami. Izina ryawe ni ryiza Yesu, icyubahiro kibi cyawe. Ndagushimiye Mesiya, ndagushimiye Nyiringabo, ndagushimiye Mana nziza, ndagushimiye ibyo ukora ni byiza Mana. Himbazwa, himbazwa mu gitondo, himbazwa nimugoroba, himbazwa Yesu. Izi saha wamamare, icyubahiro kibi cyawe none n'ibihe bidashira. Amen, amen. Umwami ahimbazwe, umwami asingizwe, umwami ashyirwe hejuru. Mwari kumwe na Mama Ebenezer. Shalom, shalom. Umunsi mwiza.